dereva wanje dereva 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 mwiza uri dereva dereva wanje dereva Yes,
sarabizi Yesu wawe amenya byose Yesuwe amenya byose miliyoni ebyiri ntabwo ndi buze kuzigarukaho izo nizawe nyine keretse undemeye ariko ni byiza cyane igikorwa cyiza iyo umuntu abonye igihembo buriya hari ibindi nawe atekereza abona umaze kubona amafaranga umaze kubona igihembo cya MNI kuri wowe niki wavuga kuri wenda kuri iki gihembo cyangwa se nuko wabitekerezaga mbere wumvaga ko bishoboka ndabanza cyane MNI cyane kuri platform yayo abanzi nanashimira umuntu watwakiye ni igihembo cyiza ni ikintu cyazanye n'indi tafari ikomeye ku bahanzi cyane cyane ku baririmbyi kuko nanjye mbijyamo nabanje kureba hagiye wa mawati atandukanye ariko iyi navuga ngo ni website nziza irimo transparency kuko ni ibintu bibera online kandi n'isi ahantu iri kugana ni online ni kuko abantu rero ni ikintu nashishikariza abahanzi cyane nanjye nagiyemo ngira ngo ndebe nk'umunyarwanda uko bikora ndebe ukuri ya ni ikintu gushyigikira MNI kuko ni ikintu cyiza indirimbo ufite uyu munsi abantu bayikinaga ku buntu cyangwa n'abantu batandukanye ariko aha ni ahantu abakunzi bacu akubwira ati se ni gute nabasha kugushyigikira ariko uyu munsi ahantu heza ari wa muntu uri rusizi nkunda hehe najyaga mbona ubutumwa bwabo akambwira ati maze gushyiraho igiceri wambonye hari n'abazi ko abari bifoto ugahita ubona ko yagutoye ni ikintu kiza navuga ngo iki gihembo ni ikintu kiza
kuza gushyigikira ku muhanzi ko dukoresha amafaranga ama video ama audio kame mu miliyoni ebyiri muri covid ni ikintu cyiza na buri kwezi najyaga kubona habona message iraje nashishikariza abahanzi kugira ngo tugishyigikire MNI cyane kuko kuyizamura niko kuzamuka kwacu urakoze cyane kugaruka kuri covid 19 yatumye twaguka mu mutwe yatumye tumenya byinshi tugomba gukora kugira ngo ubuzima bwacu bukomeze ari nako tugomba kwirinda dukurikiza amabwiriza uyu munsi wowe nicyo teganyiriza abakunzi bawe muri ibi bihe kubera ko hari abantu bategereje wenda kubona tonza bataramira hari abantu bakeneye kubona wenda ukora concert mu buryo buri wenda bwa technology nicyo uri kubategurira urabitekereza uwo mwanya utekereza ko hari ku bakunzi bawe cyane ndagira ngo mbabwire ko ku cyumweru gitaha mfite concert ya online kuri YouTube channel yanjye Tonzi official kuva saa 9 kugera saa 10 n'igice ngira ngo ndagenda byamamaza abantu batandukanye ndabatumiye saa 9 dimanche itaha tariki 5 zwa 7 nanashimira mwese abafatanyabikorwa babasha gukomeza kuzamura umuziki nyarwanda urakoze cyane turi kumwe na Tonzi akaba rero atubwiye ati ndishimye cyane uyu munsi hari ibyo ndi kubona hari ibyiza ndi kubona ibyo byose ni ukugira ngo twerekane ko iki gikorwa ari igikorwa cyiza kuri ku banyarwanda kubanza inyarwanda MNI muzika nyarwanda ipande reka twakira undi watsindiye igihembo na wazereka tugende n'umuvandimwe hano okay nawe tuganire mutima w'urugo Claire ibihumbi buriya se magana arindwi ntabwo ari make muri covid urakoze cyane navugira kuri mike yawe kugira ngo bakumve iyo umuntu agiye mu kintu hari igihe nk'uko Tonzi nawe amaze kumbwira arambwira ati nari ndi kugerageza nawe waragerageza kugira ngo urebe ukuri kwabyo ntabwo ndi buvuge ngo buri wese twagiye tubona abantu benshi baza bashaka gukora gutanga amawadi ukareba hanyuma wangiza ugasa nk'uwiheza kubera ko hari ukuntu wabonaga hatari mu kuri kuzuye rero MNI imajije kuza nibwo naratekeje navuga nti burya nkunda ngira indirimbo ivuga ngo abagore turashoboye ndavuga nti burya abagore turashoboye kandi hano hantu ngiyemo kuko nagaragaza ko abagore bashoboye rero nuko nguko byagenze rero mboneyeho umwanya wo gushima cyane ndi bushime abakunzi banjye muri yanjyana yanjye njya mvugamo ni inkotanyi cyane inkotanyi y'amarere yayoboye urugamba bahora u Rwanda abatutsi barimo batsembwa cyane amahanga yose arimo areberera ati nimuho muri inkotanyi twaje umutoza w'ikirenga turakamuhorana ndashimira igihugu cyanjye gituma nduwo ndiwe ubundi ntago nakagombye kera abagore ntago twabashaga gutinyuka kugira ngo tube tujye muri ibi ariko kubera igihugu cyiza igihugu kiyobowe neza kiyobowe mu buryo twese tumeze neza rero iyo ataba igihugu cyiza nk'umugore ntabwo mba natsinze nta nubwo nari kubasha kwitabira iminara ntabwo nari kubitekereza ariko igihugu cyiza u Rwanda rwiza mu ndirimbo yanjye natsindiyeho yitwa Umunyenga w'insinzi indirimbo natsindiye Umunyenga w'insinzi n'ubundi iganisha kuri cya gihugu cyiza ni ukuvuga ngo abanyarwanda bose duhora mu nsinzi insinzi yanjye insinzi y'abagenzi banjye bose tuyumvira hamwe tuyisangire tuvuge ngo turyoherwe n'Umunyenga w'insinzi niki wabwira abandi bantu wenda bumva ko nabo bagiye kuza wenda muri aya marushanwa cyangwa bavuga ngo ebana nanjye ari amafaranga muzika nyarwanda ipande cyangwa se MNI itanga nanjye nzayatsindira niki wababwira mu cyamanye icyo nababwira nuko icyambere nibatinyuke ikindi amahirwe yose ahawe umuhanzi tujye tumenya ko yabyaza umusaruro kuko nimbe haje ikintu abantu ntibagapinga abahanzi ntitugapinge kuko ntekereza nimbe mbonye amafaranga 170,000 ndashimira na Tekino iduhaye telefone ngira ngo n'abandi ni ukuvuga ngo ayo mafaranga 170,000 ntabwo ari make ya muri ibi bihe hanyuma no mu bihe byashize twari turi muri guma mu rugo nk'uko babivuze batambutse ajya gukunda ukabona message ntabwo twigeze twicwa n'inzara ndashimira cyane MNI kubera ko bafashe banatanze urugero rwiza cyane kuko hari abandi bantu wenda reka mbivuge muri ubu buryo hari abandi batigize batekereza abahanzi muri ubu buryo mu gihe cyahise ariko nibaze bagane iki gikorwa ni cyiza ndabashimira MNI ndashimira umuryango wanjye cyane umpa urubuga rwo kugira ngo mbashe gukora ubuhanzi ngaragaza impano ndashimira abakunzi banjye bose duhuje umurongo wo kubaka igihugu u Rwanda twifuza bose tuvuge ngo
intego ni ya yindi kandi ubumwe bw'intore bunoze intambwe. Urakoze cyane, reka twakire Bryan Lead nawe yinjira on stage nawe tuganiraho gatoya iminota mikeya, ubwo ngubwo abava muri MNI ndetse no muri RALK nawe barabitegura tuganire iminota mikeya ubundi twigendere. Bryan Lead ibihumbi 300 muri COVID ni amafaranga menshi, ugomba no gukora indirimbo nka zingahe? Ndabeshya? Yego, uko biri kose bitewe n'uburyo umuntu apanga bije yiwe, uburyo akora indirimbo ziwe n'urwego yifuzaho. Amafaranga 300 ni menshi, gusa ni indirimbo imurebye. Okay. Ni indirimbo imwe. Ariko ikozwe neza. Ikozwe neza. Urabyumva, ariko iyo save ukoze y'ibihumbi 300 bari sawa cyane. Okay, niki wabwira abandi bantu rimwe na rimwe hari igihe tubona ibintu nk'ibi ngiye umuntu agatekereza ati ah, biriya ntago bishoboka, ntago bibaho, biriya ni ukugira ngo batwibe. Uyu munsi niki wabwira kugira ngo ukuri kuve kuri wowe kubagereho? Ibyo twita ko bidashoboka byarashobotse, kuko niyo mpamvu ndi hano. Yabaga bitarashobotse ntago nayo kuba ndi hano, nayo kuba ndi mu kazi kanjye gasanzwe ka buri munsi. Rero ni ukuri biriho kandi birashoboka, niyo mpamvu nyine duhawa ibi bihembo byose na bakuru banjye. Yapfa birashoboka ahubwo nabo bazi. MNI wabonye ifite iki cyihariye? Bo bafite transparency kuntu ibintu byabo birakeye, biri ku murongo and bari serious. Hari ukuntu tujya twitabira andi marushanwa ugatsinda ukamara umwaka utarabona igihembo cyawe cyangwa imyaka ibiri, ariko bo umunsi twasorejeho twahise duhembwa. Okay. Urumva rero ni akantu keza, ni ikintu kinini, kwanza kinini kandi cyiza, dushimira MNI muri rusange. Kandi by the way, badufashe neza muri iki gihe, mu gihe abandi byari bitoroshye ngiye ku kwezi narahembwaga kandi amafaranga agaragara kandi avuye mu bihangano byawe, avuye ku ndirimbo yanjye. Urakoze cyane. Wenda mbere y'uko wenda dutanga n'ubutumwa wenda bwo kwirinda COVID-19, ikibazo wenda nakubaza cyanyuma kugira ngo twakire n'abandi minota mike dusigaje. Uyu munsi ubona umuziki nyarwanda kuba dufite MNI ndetse n'abahanzi bashobora kwitabira MNI mukajya muri ayo marushanwa mu minsi iri imbere, urabona iki gikorwa kizaba kiri ku ruhe rwego, wowe inzozi zawe ufite? Iki gikorwa ni cyiza, nicyo cya mbere. And muzika nyarwanda, reka nyivugeho gatoya muri ubu buryo, turi kuvuka, ntago turakura. Njye niko mbibona, ni nako mbitekereza, ni nako meze. It's like niyo tukivuka turafite byinshi byo gukora kugira ngo tugere aho twifuza. Aho turi ntago ariho twahoze, twaravutse, twagize igihe cyo kuba mu nda, tuvamo, turakura. So turi kuvuka, turi gukura. Rero icyo ni icya mbere. And MNI turifuza ko mu gihe kizaza izajya itanga n'ibindi bihembo birenze ibi, kandi birashoboka kuko niba igihugu cyose cyangwa se abanyarwanda n'igihugu muri rusange bashyigikiye MNI, birashoboka 100%. Rero turifuza kuzumva wenda si uwa mbere ahembwa miliyoni 50, birashoboka. Ariko ni ya maboko yacu, abanyamakuru, abahanzi, ntabyo kuvuga kuko hari abahanzi bafite amazina n'urugero bumvishije ko bitashoboka kuza, ariko Tonzi abonye miliyoni 2, none se ko bataje bazibonye. So what does it mean? Ni ukuvuga ngo yarasobanukiwe araza. So amafaranga miliyoni 2 ni menshi, nanjye mbonye ayanjye abataraje. Urumva? Rero ndabahamagara nabo kuko nitubigira ibyacu niho bizagira agaciro. Tubanze tubiha agaciro twebwe bene byo, and then nitumara kubiha agaciro abandi bizoroha kuko bazajya babona umusaruro uva mu byo twakoze. Arakoze cyane, reka dufate umwanya niturangiza MNI, aho twari turi gushimira cyangwa se no guhemba abahanzi. Twahembye Bryan Lead, twahembye Mutimawurugo, twahembye Tonzi. Abo ni abahanzi bacyuye amafaranga yabo biturutse muri MNI, ariko by'umwihariko biturutse kuba ko warabafashije ndetse ukanabatora kuri SMS, aba ari ikintu cyiza. Ni Versus kuri RTV, aho muri hose. Reka dufate ikiruhuko gato ubundi tugaruke tunasoza ikiganiro cyacu. Hello my people, kanizire ko mumeze neza cyane kandi mukomeje kwambara agapfukamunwa uko bikwiye. Hariho nabonye bakambara ku gutwi, abandi munsi y'akananwa, abandi mu gahanga, abandi mu mufuka, hari n'abakagendana mu ntoki. Byose ntacyo byaba bimaze utakambaye neza. Ukambara neza kagapfuka izuru ryawe ndetse no mu kugira ngo wirinde kuba wakwanduza abantu cyangwa se nawe kuba wakwandura. Kwambara agapfukamunwa neza bigufasha kurinda ubuzima bwawe no kurinda ubw'abandi. Twese hamwe